Nadi ko yakomeje kwitonganya, ubundi uri kuvugana nande? Nadi, ego kumana ye. Yesu Kristo! Nadi, Nadi, yubaye iki? Nadiya, Nadi, mana yanjye we! Nadi, Nadi, Yesu we! Usa Nadi, mana we! Ubundi hari, ubundi yambwiye ko Brian ahari. Brian, Yesu we! Sinabigenza gute? Nimero za Brian harya ndazigira? Nadi, Nadiya! Mwana we, ndumva noneho ngize ubwoba. Si ibintu bibaye ndi mu rugo rw'abandi koko, baragira ngo ni njye umwishe. Yesu we! Brian, Brian, mana yanjye we! Ubundi ubu yakwitabye. Nadi, nari na mushuti w'umugore wawe. Ndi kubona umugore wawe wagize ikibazo. Yesu we! Wahamagare Brian. Gusa ubundi katitaba. Nadi, ubundi wakangutse wowe? Ubundi ko twavuganaga uri mu Allo, mwiriwe. Narino umushuti w'umugore wawe nyine. Umugore wawe agize ikibazo, twari turi kumwe mu rugo, none ndi kubona aguye igihumure. Waba uri hafi se ngo uze tumujyane kwa muganga? Uraje? Okay, sawa, ntaribi. Reka nze mbe mbwiye abaturanyi baze babe bamfasha kumuterura tumushyire mu nzu. Sawa. Nadi, ubundi wakangutse? Nadiya, mana yanjye! Nadi, Nadi, si undi ninde mwavuga hakundi? Ninde mwavuganaga? Undi muntu mwavuganaga ari hehe? Nadiya, Nadi! Ariko se ndamenya umugore wanjye yabaye iki? Umuntu arifata se kundi? Ubu yaba ari uriya mukobwa bari kumwe bakunda kugendana, wajya ngo bararoganye, yaba ariwe bamugiriye nabi? Ni gute yari muzima, namusize ari muzima, na nkahita mbona barampamagaye ngo akagenda yamaze nk'uwapfuye? Kanegereza ibisubizo byo kwa muganga. Ariko ubundi uriya mukobwa ngo ni Shanera, umutima wanjye uri kugenda urushaho kumukunda. Ari kugenda neza neza genda muga umugore wanjye burundu. Nta n'ahantu bahuriye mu bwiza. Ariko ntaje nzashaka n'ukuntu Nadia amwirukana muri uru rugo. Ubundi se amaze iki? Waba uri kumwe n'umukobwa mwiza nk'uri ugatekereza uwundi Nadia? Icyama akanapfa ni nkayo yose, nta cyiza cye. Akanagereza raporo ya muganga. Ngize umugisha aramutse apfuye, nibwo nawe ngize umugisha neza neza wo kubana na Shanira, nta kibazo mfite, nta gihunga. Ariko se nanone apfuye, abana twabyaranye, gusa mitemo Shanira ariwe mitemo kwanga burundu, cyangwa mitemo Nadia? Oya, Nadia mfitiye umwana, ariko na Shanira umutima wanjye uri kugenda umukunda. Gusa mitemo ikiwe? Reka mbanze njye kunywa amazi, buriya ndaza kumenya ibyo ari byo. Brian, Brian, Brian. Irisiriza ni iriba. Brian. Azagaragara hose. Brian. Ndamureba. Brian. Ari kugenda. Brian. Afite abantu. Brian. Ndi kumureba, aragaragara. Eh? Aragaragara. Uri Aragaragara. kumubona? Ndamureba. Ntagakunda umugore we. Dore nguriya ntazi. Uri kubona n'undi? Ntagakunde. Uraninde, uraninde. Kumureba. Uraninde. Dore nguriya. Igira urubuto, acira urubuto rukuru. Ndazitera. Acira, tera tera. Ndazitera. Inzuzi, inzuzi. Ndatera iziraba, ndatera Acira. iziraba. Zirajya hehe? Ndatera Zirajya iziraba hehe? kwa Brian. Zirikwera gute? Brian, ntabwo Uriya. akunde. Uraninde wundi? Ntagakunde. Ninde utera, tera Ntagakunde. inzuzi? Ziragenda. Ziraninde? Tera. Ziragenda. Tera, tera, azakunde. Ziragenda. Ntagakunde, ntagakunde. Ntakabyare. Ntagakunde. Ntagakunde. Gatesi, Gatesi, tera, tera, tera. Ntakabone Inzuzi. umutekano. Inzuzi. Ndazitera. Zica urubuto rukuru. Ziragenda. Gatesi namubonye, arimo araza. Gatesi namubonye. Gatesi Wamubonye? namubonye, ariko afite ibintu by'imbaraga zidasanzwe. Ntagakunde. Gatesi, Ari gusenga. kubyara Ari kugira ntabwo ate? uhari. Ari gusenga, ari gusenga. Gatesi Ari gusenga. ndamubona, Ari ibintu gusenga. by'imbaraga. Iki? Ari kugaragaza imbaraga, Gatesi. Ari guhangana natwe. Gatesi ari kugaragaza Ninde uri imbaraga, kumushuka? nazibonye. Ninde uri kumushuka? Ninde uri kumushuka? Ndi Gatesi, ninde kubona uri umusore gushuka imbere Gatesi? ziwe, ndi kubona umusore. Tera, tera inzuzi, tera inzuzi, tera inzuzi. Gatesi, ntukabone amahoro. Gatesi, ntukifuze. Gatesi, ntukifuzwe. Gatesi, ntukabone umutekano. Ajya aburira aho abandi babonera. Gatesi, Gatesi, ntukagire kimwe na gito ubona cy'inyungu. Ntabe, habe, habe. Ntukagire na gato. Ese koko Imana ibaho? Ese nimba ibaho, kuki nayibona? Ibintu byose ngenda mbona ni bibi gusa, nta kintu cyiza mbona. Amana, ubu se tuvuge ko igihe nasengeye itanyumva, base mba ndi kuruhira ubusa? Ibintu mbona, Mana yanjye, ibyo nsengeye simbibona, ibyo nyisabye sibyikora, kandi ntacyo mba ntakoze, mba nagerageje uko nshoboye. Ubu koko wa Mana wubaho, cyangwa ni tuba turi kwikina abantu baba gusenga? Ubundi iyo waba uhari ngo nkubaze ibibazo byose mfite mu mutima, ngo ndebe ko ubinsubiza. Niba ubaho koko, kuki utanyereka? Niba ubaho koko, kuki utumva ko mba ndi kugusenga? Ubu si ubu tuvuge ko ari ubugoryi mba mfite, kandi nyamara baba batagusenga ibyo wifuza byose babibona uko babishaka, ariko abagusenga ntunabumva. Ntabwo. Brian, Brian, genda. Umutima ntukaboneke. Nagutumye nona, nagutumye tona, genda umubuze amahoro. Ndazitera. Genda umubuze amahoro. Gatesi Ntagire ikintu ndamubona. ageraho nakwete. Bose ndabaruzi, Brian ndamubona. Uri kumubona? Ibihimba n'ibigira, ntukagure, ntukagure ibibyimba bikubane byinshi. Byose. Mukamuzuzura Byose. ibibyimba. Byose, byose. Ihembe rizaguhitane. Ntagire icyiza, ntagire icyiza. Ntugaseke. Ntukabone amahoro, uzasonge, uzagwe mu Ndagutumye. manga, uzahuduke. Ndagutumye nyabuka, utebuke. Gatesi, ntukagire Utabare. ahantu uboneka. Ubatandukanye. Gatesi, ndagiye ndagutumikira mukuru. Ibitambo Nawe ntabizakenerwa. ntuzasuzugura abakurambere. Ibitambo ntabizakenerwa. Ndagutumye, genda, nyaruka utebuke, kandi uzumbire ibyo umugaragu mukuru. Ndagutumye. Genda, ndagutumye, icyiza ntikizigere kihagera. Ubu ni uburere bw'igitera. Ngaho ugenda, ugere mu ndorwa, ugende ukomeze ugere mu butatsinda. Ko mbona hari Ukomeze amarere utambike. y'imbaraga nyinshi. Harimo amayobera, harimo Ndabona amayobera. amarere Vuba y'imbaraga icyoko. nyinshi se. Ndavuba icyoko, imvura igwe, nashaka nzamanura uwo hejuru. Vubura azagwe mu Azamwanure. Uwo hejuru amaze Ntazaharokoke. kuvuba ubujojo. Ndumva ibibazo byambanye byinshi pe. Ubu se noneho nsigaye najya mu muhanda nkumva umugongo ucitsemo, nagira ngo ndaniruhukiye nkumva amajwi ntazi. Mwana koko wanjye, Mana humura. yanjye, ibintu byose Imana iragukunda. Komeza gusenga kandi ntucike intege. Uwiteka Imana arahari azagutabara. Rimwe na rimwe mba numva ntazi ukuntu nabaye kandi ngo Imana irora. Ariko se ayo majwi nguma numva ni abamarayika? Amajwi nkomeza kumva undi nayibutse, tuvuge ko ari marayika se? Ese nimba ari marayika kuki ataza ngo twibonanire, ubundi ngo mubwire ibibazo byose mfite n'igihe mpora nsenga ntanansubize? Cyane abadayimoni. Ibintu noneho ngenda umva bikomeje kunyobera pe. Nsigaye nsurwa n'amagini, nako sinzi nimba ari n'amagini, nta nubwo nzi ubwoko bw'ibinsura.